Ikaze kuri Rwanda News. Mu karere ka Gasabo, umurenge wa Jabana, mu kagari ka Ngigi, mu mudugudu wa Nyange, hari inkuru ibabaje y'umusore wari uzwi ku kazina ka Cyabihogo wagerageje kurwanya inzego z'umutekano bikarangira hasize ubuzima. Uyu musore arimo gukekwaho ibikorwa by'ubwambuzi, aho bivuga ko yari yambuye umunyamahanga, uwo munyamahanga akajya gutanga ikirego kuri RIB ndetse n'inzego z'umutekano. Inzego z'umutekano zatangiye iperereza kugira ngo uwo musore afatwe ndetse n'abo bari bari kumwe, ariko kumubona bikomeza kwanga. Nyuma yaho uyu musore yaje kugaragara mu mudugudu wa Nyange aho yari asanzwe atuye. Abashinzwe umutekano bagiye kumufata, yifashisha intwaro gakondo kugira ngo abarwanye, birangira atemye umupolisi umwe, undi ahita afata imbunda aramurasa. Abaturage bari aho byabereye bavuze ko uyu musore agerageje kurwana n'inzego z'umutekano bikarangira hasize ubuzima. Ubuyobozi bw'ibanze ndetse n'inzego z'umutekano mu rwego rw'igihugu RIB rwatangaje ko uyu musore yakekwagaho icyaha cy'ubujura, gucuruza ibiyobyabwenge ndetse no kubikoresha. Abaturage batuye hafi y'aho atuye bavuga ko uyu musore bari basanzwe bamubona ariko batazi icyo akora. Iyi nkuru ije nyuma y'uko uyu musore yakekwagaho gucuruza ibiyobyabwenge ndetse asakishwa n'inzego z'umutekano, ariko akaba yari yarabuze. Ubuyobozi bw'ibanze ndetse n'inzego z'umutekano byakanguriye abaturage gukomeza kwirinda gukora ibikorwa binyuranyije n'amategeko, hirindwa icuruzwa ry'ibiyobyabwenge ndetse n'ibindi bisa nka. Umuyobozi w'umurenge yibukije abaturage ko bagomba kwirinda ibikorwa nk'ibi, bagakora ibinyuze mu mucyo, bihangira umurimo aho gukora ibikorwa binyuranyije n'amategeko. Urupfu rw'uyu musore rwongeye kwibutsa abaturage ko gukora ibikorwa bitemewe n'inzego z'umutekano bishyira ubuzima bw'umuntu mu kaga, ndetse bikaba byamuviramo gupfa nk'uko byagenze kuri uyu. Njyewe icyo nsaba abaturage ni ugukomeza gukora ibikorwa ndetse no gucunga umutekano ku giti cya buri muntu wese, umuturage akaba ijisho rya mugenzi we. Njye wumvaga ni Damu, iyi ni Rwanda News. Ngaho kora subscribe, ukore like, share and comment kugira ngo tujye dukomeza kubana mu makuru mashya kandi agezweho.